Muraho, muraho, mwiha amashyi, muri beza we. Banditse bike, banditse bike. Nabaye nitwa Mukurarinda nk'uko babyanditse. Nize amategeko mu Bubiligi, ndarangiza ntangira kuba avoka. Maze nk'amezi 9 mpura n'umugabo witwa Gisire, sinzi niba ari hano, ati dutahe ntitugende gutyo gusa. Gisire nta muntu utamuzi, niba batari hano nta muntu utamuzi. Ubwo ndagenda rero, ngeze i Kigali mbaye umushinjacyaha petit. Hashize iminsi batarabishoboye, nyobora urwego rwa Gasabo. Ntabwo namaze iminsi, umugabo witwa Ngoga arambwira ati ngwino ube umushinjacyaha ku rwego rw'igihugu. Mba mbaye procureur national. Hari abantu bajya babitiranya ngo ni procureur général. Oya, procureur général ni umwe, twe tukaba procureur national nk'umunani cyangwa icyenda. Ubwo nakoze akazi kanjye, ndazishinja ye, ntabwo wancikaga. Napfaga ni ukuvuga ngo niba mfite uko ibikorwa byakozwe, nkaba mfite ibimenyetso, nkaba mfite itegeko, niyo waza urinde. Naragakoze, maramo imyaka 13. Muri iyo 13 nza kuba umuvugizi w'ubushinjacyaha. Benshi barahanzi, narabivuze cyane. Abanyamakuru bajya bambwira ngo barankumbuye, ngo navugaga neza. Hanyuma ikindi nakoze ni iki? Nagiye muri département international. Muri département international, muri parquet, mpuriramo n'imanza z'ibigugu. Ariko abantu nimwe muzita ibigugu. Burya twebwe iyo turimo ntabwo tubona tuhari ibigugu. Byaba ibigugu batubwiye ngo dukore bya bindi mujya muvuga ngo turakora, batubwiye ngo dutekinike, aho ngaho nibwo byatugora. Muzi ko baravuga ngo turatekinika, ngo turahimba. Hari abantu tugendana bakavuga ati kubona umushinjacyaha agushinja nta hantu mwahuriye. N'uyu munsi hari ababimbwiye, namwe ariko ngiye mpura na dosiye, ntabwo mba nkeneye guhura nawe. Dosiye iyo nta kintu kirimo ntabwo ugera iwanjye. Niyo bahakugejeje nta kintu kirimo, ndakurekura ugataha. Ariko niba kirimo, nk'uko mu kanya nabivugaga, ntabwo wancika. Ubwo rero ibyo ngibyo birangiye, imyaka 13 ishize, hari akantu nababwiye. Ndi marié, hari umugore uncumbikiye. Tujya ku ntaha muri 2002, naramuhamagaye, ndamubwira nti rero ma chérie Martine, mon amour, mon espoir, ma cocotte papaye, nti urakora muri Bank of New York i Buruseli, ngiye nkora mu bushinjacyaha i Kigali, nutazi i Kigali tayari. Arataha, turi mariés, Imana ishimwe, dufite abana babiri. Ejo bundi rero mu kwezi, hashize imyaka 4 cyangwa 5, ava ku kazi, ntabwo yari yariye karungu bya bindi bya Yaje aseka ati tour yawe yarageze, ntibite. Yakoraga muri Bralirwa. Ati banyohereje mu Buholandi. Ati tugende. Ati uribuka umpamagara ngo urataye, ngo dutahe, ukambana muri Bank of New York? Ndavuga ndetse ko perezida wacu yabahaye agaciro nyine, tugende. Bati ntabwo bazakureka, uzi amabanga menshi, uzi ibiki n'ibiki. Nandika ibaruwa, procureur général arasinya, minisitiri Busingye arasinya, mu gitondo ndigendera. Ubwo tuba tugiye kuba mu Buholandi, nsubiye muri diaspora. Ngezeyo rero, ikintu cya mbere nakoze ni iki? Nahuye n'ibibazo byinshi cyane kuri rya jambo nababwiye bita gutekinika. Gutekinika, barananyandika kenshi cyane, baranankanga kenshi cyane ngo bazaza kwigaragambya imbere y'umuryango, bazabuza abana kujya ku ishuri. Ndavuga nti ibi bintu njye numvaga ntacyo bintwaye, kuko nari nzi ibyo nakoze bifite icyo bishingiyeho. Ndavuga nti ariko abana banjye bazagira ikibazo. Ubwo se umushinjacyaha se na munyamategeko? Ndicara nandika igitabo, mba mbaye umwanditsi, ndacyandika ye, mbanza kucyandika mu Kinyarwanda, ndangije ngishyira mu Rufaransa, cyitwa Qui manipule qui. Ibirimo muzajye kubisoma. Ubwo ibyo ngibyo birangiye, ndavuga nti rero ni iyihe experience, ni iyihe innovation nakura muri ibi bintu byose nanyuzemo nk'umuntu wabaye mu Rwanda, njya kwiga mu Bubiligi, ngaruka mu Rwanda mu myaka 13, madamu ansubije mu Buholandi, ubu yavuze turagenda, ubu tugeze muri Cote d'Ivoire. Ubu niho tugeze, naramenyere nta kibazo. Ndavuga nti muri iyo mouvement tubamo dora tugenda, nakora iki? Nashyizeho cabinet ikora ibintu, igira inama noneho iba mu mategeko no mu butabera. Ariko cyane cyane mwebwe ba diaspora mugira ibibazo bibiri. Muza mu Rwanda, soit ni mu kwezi kwa karindwi cyangwa kwa munani, ukwezi kumwe. Nta kintu mwatubeshye. Cyangwa ni mu kwa 12 kuri Noheli, ibyumweru 2, nta bindi. Ndabyumva kandi nanjye narahabaye. Muza mufite ibibazo, inkiko, abavoka, Land Center mu butaka, mukabitangira abantu babafasha hariya kubera ko mwazanye amayero muri uko kwezi, très gentil, bakaba abana beza, bakaguhamagara ukababona mu gitondo, avoka byose ukabibona. Pfa kurenga kuri aéroport, hamagara telefone yavuye, mukenda gusara. Kubera iki? Kubera ko uzi ko uzagaruka umwaka utaha, ibintu bigakendera. Nguko twashyizeho rero uburyo, kuko na diaspora nayiboyemo ibibazo mbizi, bushobora kugufasha utiriwe uza. Ejo bundi abantu barambwira bati, abantu baravuga ngo ntushobora kuvana umuntu ku rutonde rwa Jenoside yakorewe Abatutsi, ngo ntibibaho. Si ukwivuga meza, uno mwaka navanyeho batatu, kandi Parquet général irabitangaza. Umuntu akavuga ngo ntashobora gusubirana umutungo, ngo kubera ko itegeko rivuga yuko abantu badahari imitungo yabo icungwa n'akarere. Barayisubirana, ntibazababeshye. Nari basubije, hari n'abavuze bati yigurishe, birakorwa. Umuntu ati bantwaye umutungo kugera mu Rukiko rw'Ikirenga, ndengana kubera ibi n'ibi n'ibi, birasuzumwa, umuntu bakasubiza umutungo we cyangwa se ingurane ikwiye. Iyo ndangije muri ibyo rero, mba umuhanzi. Sinavuga ko batabyanditse byose, ndaririmba bien. Abantu bakavuga bati abiyenza ate, abifatanya gute? Tugerageze turebe. Umunsi nakubonye nabaye nkubonekewe, nibaza ibimbayeho sinasobanukirwa. Nakubiswe n'inkuba, mfatwa n'amashanyarazi, sigara nzengerezwa, mbura aho nicara. Yewe Murekatete, ry'abatoya, umutetsa bikwiye, cyo ngwino nguteteshe. Mwari muzi ko ari iyanjye se? Uretse n'ibyo rero, uretse kuririmba, mwabyumvise yabivuze ngo bajye baduhemba menshi, ibintu byo kuzana abanyamahanga bakaba miliyoni, no natwe bajye baduha, turabishoboye. Niba hari ibyo dukosora mubitubwire, ariko ntimukaturutishe abandi. Hanyuma rero murabibona, umwaka utaha ubanza ngera 50. Naravuze nti ese naguma nyine muri ibyo by'abajene? Ni byiza. Nahisemo noneho no gufasha abahanzi badafite ubushobozi, bafite impano ariko batabasha kumenya aho bibera. Ni uku nguko ejo bundi mu Rwanda izo innovation zirashoboka, kubera ko dufite communication, bayivuze sinyigaruka, dufite gutembera, kugenda, ingendo, indege zirahari, dufite ubwo buyobozi bukora neza. Nguko uko ushobora gufata umuhanzi wari, ese mvuge ngo iki, wararaga rwa ntambi hanze, mu mezi 6, 8 kuri YouTube, kuko mu Rwanda dufite 4G, akarebwa na inshuro miliyoni 4 mu mezi 6, kandi akajya gucurangira muri arena imbere y'abantu 10,000, yararaga hanze. Mwese muramizi, ni Igisupusupu. Yes. Igisupusupu rero buriya hari ijambo yambwiye, ibintu birashoboka mu Rwanda. Turicaye mu gitondo ku ibaraza, ngewe nywa ikawa gusa, maze kunywa ikawa bamuzanira ikindasi. Ndakireba, ndavuga nti Narcisse, karame, nzanira irindazi nanjye. Ati aho ya mama, ati tugabane. Yari azi ko nanga. Ndamubwira nti byihorere, reka tugabane. Turagabana, mfata igice, arongera arandeba ati boss, ni karame, ati uzi kubona ntakirara mu rutoki n'umugore n'umwana w'uruhinja rw'amezi 3, nasheshe urumeza, nararize. Ati nta muntu, ni ibintu byinshi bamaze iminsi bavuga, nta muntu uzi aho wambaye, ni njye njyenyine uhazi. Mu Rwanda birashoboka. Mbwira abajene rero, nabonye hari abajene, mu Rwanda ku birebana n'umuziki dufite amasitudiyo meza. Mushobora kuza kuhakorera. Wenda hari za opération, abahanzi nkanjye barabyumva, za mastering dushobora gukorera hanze, ariko ibindi byinshi dushobora kubihakorera. Dufite abakora ama video meza, mushobora kuza kuyakorera i Burayi, mukorera ku isaha. Twebwe turacyari kuri forfait. Ni ukuvuga ngo yes, ushobora kuza mu Rwanda waguze tike, ugacumbika kwa mukuru wawe, ya mafaranga kuzajyana muri studio hano i Buruseli cyangwa Cologne aguhenda, ukayavanamo album kandi igakinwa Australia, igakinwa muri Afurika y'Epfo. Ibyo ngibyo birashoboka. Dufite noneho mu mavideo, mwabonye ibyiza bitatse u Rwanda, mwabonye abakobwa n'abahungu bakina mu mavideo yacu. Murakoze, murakarama.